Umuriro ukongora isi, indwara z'ibyorezo, intambara n'andi marorerwa, byose biri kubera ku isi byanditse mu gitabo benshi basuzugura bakagifata nk'ibindi, nyamara cyo ntigisanzwe. Ninde wizera ko igitabo gifite igihu cy'umukara inyuma, impapuro z'umweru zandikishijeho wino yijimye, cyasoza ibyo cyavuze ko bizabera muri Los Angeles n'indi mijyi minini? Imperuka y'isi yanditse muri icyo gitabo, kandi imbere yayo cyavuze ibimenyetso bizahabanza: icyaha cy'ubusambanyi, ubujura, ubutinganyi no kwikinisha, amacupa ya Heineken agahabwa intebe, urwango no kugambanirana, byose biri muri cyo. Ni ukuri n'ababeshyi nanjye ubwoba n'ibiri kubera muri iyi si, nako muri uru Rwanda. Ndi kubona Los Angeles igiye kurimbuka nka Sodoma, naho Kigali igakurikiraho nka Gomora. Inkuru y'uko Irene Murindahabi yaba yararebeye inyungu za Vestine akamushyingira umugabo w'umukozi n'umuherwe muri Burkina Faso, byose ngo bikaba ari ukugira ngo birire amafaranga, dore ko uyu mukobwa asanzwe afite umusore wari waranamwambitse impeta. Byo urabyumva ute se? Irene baba baramuhaye angahe ngo agurishe umwana kuri sekuru, dore ko hari n'abo numvise batangiye kumusabaho 1000? Ngarama kirambi ibeshya mugome ukunda amafaranga, utabyaye umuti ishyanga ugicundiyemo si ugica inkondo. Ibitutsi n'imigani myinshi iri gucibwa kuri Murindahabi Irene nk'umucuruzi karabutaka, hashingiye ku kuba nta muntu n'umwe wemeye gufata video cyangwa amafoto y'ibyaberaga mu murenge wa Kinyinya, uretse kamera na microphone zishushanyije Emile Nimpa, kugeza aho bamwe bakoronejwe no gutara amakuru bagiye kwiba video n'amafoto kuri CCTV z'umurenge, mu gihe abinjiye mu bukwe batswe igikoresho cyose gicagingwa cyangwa kikajyamo bati. None se bari kumusabira igihano ku Mana no kuri RIB? Uyu mugabo ngo nako umusore bavuga ko yikunda ndetse ashyize n'amafaranga imbere, abandi bakamubwira bamusereza ngo nyine bamumutwaye nawe nihembe Dorcas hakiri kare. Aha mureke mvuge nigendere, nyamara iyi mihanda iraza kunyerera. Nawe se ni gute imvura yatangira guhirika amazu mu minsi 15 ya mbere y'umwaka, warangiza ukambwira ngo tuzagera ku munsi wa 365 tutarashize? Kuri Vestine nawe ngo benshi ntakosa bamubonaho, dore ko bavuga ko hakurya wakoresha Heineken nka ba Emeline wahitamo ukanagenda ufite 15. Ego ko man, iby'uko Vestine umwana wa ADEPR yaba atwite se byo wigeze ubyumva? Byazanywe n'umuyaga n'ubundi uva kwa Irene, ungubita nihitira. Ariko buriya nako nakumvise da, ngo burya Vestine yari asanzwe aryamana n'uriya mugabo bivugwa ko afite umugore n'abana muri Burkina Faso, birangira amuteye inda. Gusa ngo nta gahunda yindi yo hejuru nk'iriya yo kurushinga. Gusa nyine nka Irene w'umubyeyi yahise abona ko yaba asebye muri sosiyete nyarwanda yose mu gihe ibyo gutwita byaba bigaragaye ku mukobwa nka Vestine wirirwa imbere ya Murindahabi. Nuko Irene ahitamo kubashyingira nyine, ngo n'ubundi akaje karemerwa kandi imbwa nigira umushumba. None se wabonye maquillage mu rukiko zihindura isura y'umuntu, nyamara ADEPR itazemera? Aha mwigendera ni ibuye ryo kwizerwa yamaye ntiryari guhusha Goliyati. Gusa sinabura kubabwira ko Irene yasubije abantu ko ubutana turiya dufoto batazatubona neza, kuko ubukwe bwa nyabwo buzabera i Ouagadougou muri Burkina Faso. Ati maze ndebe uburyo muzajya kuri kamera zaho ngo maze mubone udufoto tutagaragara neza. Icupa rya Heineken hari ubwoba ko rizashyirwa ku mafaranga 7000. Gusa hari n'abadatinya kuvuga ko nubwo hari bahera ubuntu batanarikoraho. Ibi ku bahanga bari kuvuga ko uruganda rushobora kuza kubihomberamo cyangwa rukabyungukiramo, nubwo no mu yandi majwi hari abari gusaba ko Heineken yakongererwa ingano, bityo ikaba nini cyane, ngo kuko bitabaye ibyo ishobora kuyobokwa n'abana b'abakobwa benshi nabo bakayuzuza amavangingo. Turashize noneho murandaruye. Ariko reka mbivuge nenga abagabo bibona bari kumwe na Emeline, nyamara we hagati y'amaguru yifite icupa rya Heineken. Gusa benshi bakuyemo akabo karenge, ndetse yewe ngo ntibazanarongora abagore. Bari gusaba umuryango mugari wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda kubareka bakiyizira mu gipadiri, kuko ngo ntibabasha guhangana n'icupa rya Heineken. Cyakora twavugaga 2024 tutarabona 2025. Uzi ko ngo burya nyirabukwe wa Vestine yitwa Sawa Dongo? Sawa Dongo, muze kumfatira dictionnaire zo muri Burkina Faso mumbwire icyo bisobanuye. Ariko noneho Imana igira amaboko kuri kati ya Kamari wati kabarye ibyo umugabo wanjye yakora byose cyangwa mwamuvugaho byose, nzabana nawe. Nyamara nawe bivuze ko tuzasinda umwotsi uva Los Angeles mungira umusazi. None ngibi biri kuba mubireba, abantu babaye oya reka ndekere. Ariko mwisubireho, aho mubona icupa rya Heineken hose murimenagure. Date nawe kati ya Kamari, ntiwite ku baguca intege, kuko iby'iyi mihanda ntawamenya, buriya wasanga ari n'akazi ka AI. Urugo ruhire mukobwa wacu Vestina, turagushyigikiye, wakoze kwagura umuryango bigatuma n'igihugu cyaguka. Njye nka Jay nkuri inyuma, nimba navuye Los Angeles n'ubwo bukwe nzaguherekeza, nimushake buzabere munsi y'amazi. Tureke iby'Irene yatangiye kwivugisha. Aha reka nigende, n'ubundi nihitiraga mu kanya, n'ibindi nibiza mu matwi ndagaruka. Mwibuke ndabakunda.